Breaking news ni amakuru yihutirwa cyane atugezeho ku mugoroba kuri tariki ya 11 ukwezi kwa 2026 ariko mbere gato yo konyagaruka ari kampani suzu bari muri imbere mu gihugu cy'u Rwanda namwe dukurikiye muri hanze y'igihugu cy'u Rwanda by'umwihariko mu karere k'ibiyaga bigari Uganda, Repubulika Demokarasi ya Kongo, Uburundi ndetse n'igihugu cya Tanzania, namwe dukurikiye muri hakurya amazi magari ku mugabane wa Burayi ndetse Canada na Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri benshi cyane ndetse mwe mwakomeje kugira mu twereka muri comment section imitima myinshi cyane ndetse kandi ari nako mutubwira muherereye haruhoze atambwira ko ari mu gihugu cya Cote d'Ivoire yandikiye personally tuganira ambwira ko ari muri Cote d'Ivoire rero abadukurikiye 5 kuri 5 mwebwe mumeze mute muri hehe namwe mutubwira aho muherereye ubundi tuye dukomeza kuba natwe namwe muri gahunda z'amakuru ndetse ibiganiro byacu. Reka rero tuganire kuri amakuru yo mugoroba ngiye kugaruka kuri breaking cyangwa se inkuru yihutirwa cyane kwitwa Eric Prince. Uyu ni umucansho mukuru cyangwa se umuyobozi wa cansho umutwe wa Black Water. Murabizi ko bivugwa ko yamaze kuzana abacansho muri Repubulika Demokarasi ya Kongo, ariko kandi hari andi makuru yari amaze iminsi ahishwe avuga ko uyu mugabo yaba yaramaze gutabwa muri yombi n'umutwe wa 23 mu mujyi wa Uvira. Byagenze bite rero? Reka zenyagaruke ariko gato, reka mbanze mfata umwanya muto cyane mbagezeho inshamake cyane makuru kugira ngo tubone kujya kuri Eric Prince. Hanyuma reka mbabwire ko nduhungire heye Jeroni na African Union niba bizakomeza kwirengagiza ikoreshwa ry'abacansho muri Repubulika Demokarasi ya Kongo. Minisitiri w'abanyamahanga n'umutwe ambassadeur Vien nduhungire heye bajira kanama karoni gashinzwe umutekano ndetse n'umuryango wa Afrika yunze ubumwe niba bizakomeza kurebera ubutegetsi bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo bukoresha abacanshuro kandi ibibujijwe n'amategeko mpuzamahanga. Bitanga isano n'inkuru ngiye kugaruka mu kanya gato kuko ibintu byamaze guhindura isura mu buryo bukomeye cyane. Ariko kandi reka mbabwire ko EU cyangwa se European Union yemeje amasezerano mashya kubimukira badafite ibyangombwa. Election amategeko y'umuryango umwe bw'Uburayi yemeje itegeko rishya ryemerera ibihugu bigize European Union kohereza abimukira mu bihugu byatoranyijwe nk'ibihugu byizewe nubwo baba batabiturukamo. Amasezerano ateye nk'ay'Ubwongereza n'u Rwanda byaba byaratangiye muri 2022 nyuma kaza kandi guhagarara aho yaragamije gufatanya mu kohereza abimukira badafite ibyangombwa i Kigali n'ubufatanye mu iterambere ry'ubukungu. Ni itegeko rishya ryemejwe n'abadepite b'i Burayi ku itariki ya 10 Gashyantare 2026 aho abagera kuri 396 ari bo baritoye, 226 ntibaritoye mu gihe 30 batoye kwifata. Iri tegeko ryemera ibihugu bigize European Union kohereza abasaba ubuhungiro badafite ibyangombwa mu bihugu bizizewe banyuzemo gusa mu gihe ibyo bihugu kandi bishobora kandi kuba byubahiriza amategeko mpuzamahanga yo kwita kubimukira. Bazashobora kandi kohereza abasaba ubuhungiro mu bihugu byizewe batigeze kandi bagirana isano nabyo igihe aboneka amasezerano n'icyo gihugu. Mu rusange abereye i Strasbourg mu Faransa, abadepite 8 bashyigikiye ishyirwaho ry'urutonde rw'ibyo bihugu byizewe birimo Bangladesh, Misiri, Ubuhinde, Colombia, Kosovo, Maroc na Tunisia. Abadepite 184 bamaganye icyo gitekerezo mu gihe 60 batoye kwifata. Iri tegeko ni igice cy'ingamba za European Union kubijyanye n'abimukira basaba ubuhungiro rizatangira kandi gukurikizwa muri Kamena 2026 gusa amwe mu mabwiriza ashobora gushyirwa mu bikorwa mbere. Aya mashyirahamwe kandi haranira uburenganzira bwa muntu yagaragaje impungenge ko iryo tegeko rishobora kandi gukoreshwa mu korohereza abimukira mu bihugu batigeze kandi bagira aho bahurira nabyo bakaba kandi banahohoterwa. Amategeko mashya yuko ibihugu kandi byizewe bishobora kandi kwakira abimukira batarabona ibyangombwa ashobora kandi gutuma abantu boherezwa muri ibyo bihugu batigeze kandi bajyamo aho nta n'umuryango bahafite ndetse batavuga n'ururimi rwaho bahura n'ingaruka z'akarengane n'icuruzwa ry'abantu. Umwe mu badepite yitwa Cecilia Strada yagize ati ibihugu byiswe ngo byizewe ntibyizewe. Iyi nteko yamagana gusubira inyuma mu mategeko demokarasi n'uburenganzira bw'ibanze, ariko uyu mwanzuro w'uyu munsi wirengagije ukuri nyako nk'uko bagiye babigarukaho aba badepite mu nteko ishinga amategeko. Madame Louise Mushikiwabo yakoze ikiganiro gikomeye cyane na Jeune Afrique. Umunyarwandakazi Madame Louise Mushikiwabo ashobora guca agahigo k'umunyasenegal Abdou Diouf wo kuyobora umuryango w'ibihugu bikoresha ururimi rw'igifaransa manda 3 nyuma yaho rero muri Mutarama 2026 guverinoma y'u Rwanda yemeje ko izongera gutanga kandidatire ye. Icyizere cy'insinzi kuri Mushikiwabo yishingira ku kuba ibihugu byinshi byo muri Organisation Internationale de la Francophonie byarashimye umusaruro w'ibikorwa bye kuva yatangira kuba umunyamabanga mukuru w'imiryango ya 18 bikana mwisabira kandi kongera guhatanira umwanya mu gushyingo 25 Repubulika ya Demokarasi ya Kongo.
ntiyicaye, yemeje ko izatanga umukandida uzahatana na mushiki wabo ubu iri gushaka ibihugu by'inshuti byazamushyigikira. Nyuma y'ibi rwo byose bizasobanukira mu nama y'abakuru b'ibihugu na za guverinoma ya OIF izabera mu mujyi wa Phnom Penh muri Camboge mu Gushyingo 2026, mu gihe bahabura amezi 9 ngo habeho amatora y'umunyamabanga mukuru wa OIF. Jeune Afrique yaganiriye na mushiki wabo kuri byinshi birimo icyemezo cyo guhatanira manda ya gatatu, ibikorwa bye muri uyu muryango na gahunda yabo yagutse. Kubera iki ushaka guhatanira manda ya gatatu? Mushiki wabo ati ni ukubera ko mbishaka ati kandi nkunda ibyo nkora, ntekereza ko ngifite umusanzu mwinshi cyane wo gutanga. Manda yanjye yari impinduka y'imiyoborere y'imbere mu muryango, gusa yakomwe mu nkokora n'icyorezo cya COVID-19, ariko byadufashije gushyira ku murongo umuryango. Iya kabiri yibandaga ku ngaruka z'impinduka mu bijyanye no kwegereza inzego abaturage ndetse no gusuzuma ibikorwa bya OIF. Ati kuki ntashaka manda ya gatatu kugira ngo rero nagure ibikorwa by'imishinga bindi ku mutima. Ati ibindi bihugu ati byashyigikiye icyifuzo cyawe cyo kuguma ku buyobozi. Ati namaze igihe kirekire shidikanya, ariko uko ibihe byahaga ibindi niko nagize icyifuzo cyo gukomeza ubutumwa bwo kuyobora OIF. Ukunshyigikira ati kwagaragajwe n'abakuru b'ibihugu byinshi mu nama yo ku rwego rw'abaminisitiri yabereye i Kigali mu Gushyingo 2025. Ati kwanyemeje ko atari igitekerezo kibi, niko u Rwanda rwafashe icyemezo cyo kongera kandi gutanga kandidatire yanjye. Ikaze rero mu makuru kuri Eric Prince. Amakuru atugeraho avuga yuko uyu mugabo witwa Eric Prince mucanshuro mukuru cyane, uko abacanshuro ba Eric Prince bifashishijwe mu kugerageza gukura AFC M23 mu mujyi wa Uvira. Umunyamerika Eric Prince washinze umutwe w'igisirikare kigenga cha Blackwater yohereje abacanshuro mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo kugira ngo bafashe ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kwisubiza umujyi wa Uvira wari wafashwe n'abarwanyi b'ihuriro rya M23. M23 yafashe uyu mujyi tariki ya 9 Ukuboza 2025, ikomereza muri centre ya Makobola. Kuva mu mpera z'uko kwezi ingabo zidasanzwe za RDC zo mutwe wa Hibu ndetse na Chita zagabye ibitero bikomeye cyane ku birindiro by'iri huriro zifashishije intwaro ziremereye, indege z'intambara ndetse na drone. Ku itariki ya 10 Gashyantare 2026 ibiro ntaramakuru Reuters byatangaje ko amakuru byakuye ku masoko ane yemeza ko Eric Prince yohereje aba bacanshuro kugira ngo bakoreshe izi drone mu gihe ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zari zikomeje gukaza ibitero bigamije gukuramo M23 muri mujyi no mu misozi miremire yo muri Kivu y'Amajyepfo. Aya makuru avuga ko abacanshuro bakoranaga n'abajyanama b'Abanya-Israel bagize uruhare mu gutoza imitwe ibiri y'ingabo zidasanzwe za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku buryo zakwitwara ku rugamba ku manywa na nijoro. Gusa ngo Abanya-Israel bo bari bafite inshingano yo gutoza gusa. Tariki ya 17 na 18 Mutarama AFC M23 yakuye barwanyi bayo bose muri uyu mujyi ishingiye ku busabe bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika zari zarisezeranyije ko nibyubahiriza ibiganiro by'amahoro bibera i Doha muri Qatar bizasubukurwa. Icyo gihe akazi k'abacanshuro ba Eric Prince ni kari kagikenewe ku rugamba kuko ingabo za RDC n'imitwe y'abazalendo byasubiye muri uyu mujyi kuva mu gitondo cyo ku itariki ya 18 Mutarama bitarwanye. Umwe mu bayobozi kandi bavuganye n'ibiro by'amakuru yasobanuye ko abacanshuro basubiye mu nshingano yabo yibanze bahawe na Leta RDC yo kurwanya inyerezwa ry'amafaranga yinjizwa n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu birombe bitandukanye. Yagize ati bari bakeneye ubufasha mu kwisubiza Uvira bifashishije ubuyobozi bwose bari bafite. Ubu basubiye mu mushinga wo kugenzura uburyo umusoro winjira. Nubwo abacanshuro ba Eric Prince basubiye mu birombe by'amabuye y'agaciro, bivugwa ko Leta RDC ishatse kongera kandi kubitabaza ku rugamba basubirayo nk'uko amakuru akomeza kugenda abishimangira. Ni Eric Prince uyu nguyu rero umucanshuro mukuru cyane, ntabwo ari intambara muri Kongo gusa. Tugarutse ku nkuru ya Madame Louise Mushikiwabo, ikindi kibazo bamubaje bati ibihugu byo mu Burengerazuba nk'Ubufaransa na Canada bibibona ubite? Ati misemo kutavuga amazina y'ibihugu, ariko byinshi muri OIF biranshyigikiye byaba ibikize n'ibiri mu nzira y'amajyambere. Birumvikana ko byakwisubiraho, ariko icy'ingenzi cyane ku muryango wacu nuko ku nshuro ya mbere muri mateka ya OIF hazabaho ihatana rya nyaryo ishingiye kumenyi bwa buri mukandida ndetse no kubisabwa bisobanutse neza. Mufite ubwoba ko bimwe rero mu bihugu se nka RDC n'u Burundi bizarwanya kandidatire yanyu?
buri matora agira abayarwanya ndetse hari abayakoresha nk'amahirwe yo kugera ku nyungu zabo za politike. Birumvikana iyi kandidatire nivugwaho rumwe muri RDC kandi ibyo ntibyatunguranye. Ubu kuyirwanya nari nakubonye, ariko ni bimwe mu bigize uwo mukino. Mama 23/22 watoye ku majwi yose kuri inshuro ntibizagorana. Ati nta binteye ubwoba. Amakuru dufite ni uko Kinshasa iri kwitegura gutanga umukandida wayo. Ni byiza ibihugu bizabasha kwihitiramo mu bireke, ati bizatore. Mu by'ukuri ntekereza ko guhatana ari byiza kuri OIF, bizana impinduka muryango wacu. Ni byiza, njye nta gihunga mfite kuri kandidatire ndetse n'aya matora. Wasobanura ute mubano wawe na leta ya RDC? Si ibanga kuba umunyarwandakazi ayoboye umuryango nka OIF ntibishimisha leta ya RDC, birababaje. Felix Tshisekedi ni umwe mu bakuru b'ibihugu ba mbere nasuye ubwo nageraga muri OIF. Nyuma twahuriye Kinshasa kenshi i Paris, Addis Ababa na Washington, none ntagishaka ko duhura. None ntukijye Kinshasa nubwo ari umurwa ukoresha cyane igifaransa, kubera ko Kinshasa itantumira. Abanyekongo baramutse bantumiye najyayo. Nzi uburyo RDC ari ingenzi ku muryango wacu. Mu by'ukuri ni kimwe mu bihugu bya Afurika ati imbere kandi bigenerwa ibikorwa bya OIF mu bijyanye n'ingengo y'imari, ku burezi, umuco, amahoro ndetse no guteza imbere abagore. Mu ntangiriro za 20 umuryango Fondation Panzi ya Denis Mukwege washyizwe mu mishinga wa Francophonie avec Air fata RDC nk'umunyamuryango w'ingenzi ukwiye kandi umwanya we wose mu muryango. Rero niba ibihugu bizana ku rwego mpuzamahanga ibibazo bifitanye ntaho twagera. Muri 2025 habaye amatora menshi cyane nk'ayo muri Cameroon. Uhagaze hehe kuri aya matora, haba muri Cameroon n'ahandi bikorwa byacu bya politike? Aho dusabwe kubikora no gushyigikira amatora. Ntidukwiye kandi kumva ko imiryango mpuzamahanga yakemura ibibazo bya politike biri muri bihugu. Ibikorwa byacu ntibibamo kwivanga cyangwa se gushyigikira uruhande ruhanganye n'urundi. Ariko hari ubwo mushobora kandi amusohora amatangazo yamagana kudeta cyane rwose, ariko iteka biba byubahiriza amahame n'amasezerano agenga umuryango wacu. Byose bimaze imyaka myinshi cyane bisuzumwa. Kubera ubwiyongere bwa kudeta twari dukeneye kandi gusuzuma ibiri kuba bifite aho bihuriye n'amahame tugenderaho kugira ngo turebe urwego twabafashamo, ati ibihugu bigusubira mu murongo mwiza. Niko byagenze muri Gabon na Guinea, ati byasabye ubwo bufasha. Umubano n'ibihugu byo mu ihuriro rya Sahel uracyahagaze nabi. Ibi bihugu bitatu ati byavuye muri OIF kandi kuva mu ntangiriro navuze ko bifunguriwe imiryango y'uyu muryango, ni imiryango y'umuryango. Nizeye ko iki kibazo rero kitazagumaho, atari ko buri gihugu cyemerewe kwinjira ndetse no kuba umunyamuryango ayona amahitamo ashingiye ku bwenge cyangwa se ku bwigenge. Ese hari ibiganiro biri kuba? Ubu ntabyo, ati tugomba kureka ibihugu bikifatira icyemezo. Ubwo tuzumva ko igihe gikwiye tuzagerageza kandi kongera kubijyamo. Ikibazo kimbabaza, ati ndagira ngo mbibutse ko Niger iri mu banyamuryango bashinze uyu muryango kandi ko amahame y'ingenzi ya politike yacu yemerejwe i Bamako muri Mali. Kuva waza muri 2018 washatse kongerera imbaraga uruhare rwa OIF mu muryango mu rwego rwa diplomasi no gushaka uko yagira agaciro kurushaho. Ibyo wabisobanura ute? OIF yakora ibirenze ibyo ikora uyu munsi shingiye ku byo nabonye, ati kuri umuryango muri manda ebyiri. Navuga ko mu rwego rwa politike inyongera agaciro yacu ishingiye kuri diplomasi yo kwizerana itabanje gusakuza. OIF yakirwa neza n'ibihugu binyamuryango n'indi miryango nkayo. Ntidufite gahunda iremereye nk'indi miryango, ntidutanga amasomo ibidasanzwe muri iki gihe. Ubushobozi bwa OIF bwo guteza imbere ibikorwa runaka bugomba kandi gukoreshwa cyane bukabyazwa umusaruro kurushaho. Iki ni ikijyanye n'urwego rw'ubukungu, cyari kimwe mu byo mwashyize imbere. Gahunda y'ubukungu ya Francophonie irahari kandi irakenewe cyane. Abakora mu nzego z'ubukungu bose, ati cyane cyane ibigo bito n'iby'imari iciriritse bumva batekanye kubera ubufasha bwacu. Gahunda y'ibikorwa byacu by'ubukungu n'ubucuruzi igenda neza cyane kandi Djibouti izakira inama y'ubukungu mu mpera z'uyu mwaka. Izi si ingendo z'ubucuruzi ziraho gusa, intego zayo ati ni ugusinya amasezerano nk'uko byagenze mbere. Iryo niryo hame tugenderaho. Muri manda ya kabiri washyize mu bikorwa amavugurura washakaga kugira ngo ukomeze ubwigenge bwa OIF mu by'imari. Imwe mu ntambwe zikomeye umuryango wacu wateye ni ukongera kandi umusanzu w'ibihugu kuko wari umaze imyaka 13 udahinduka. Bimwe nka Vietnam, Misiri, u Rwanda cyangwa se Djibouti byakubye inshuro zirenga ebyiri umusanzu wabyo. Ndagira ngo nshimangire ko byabikoze ku bushake. Ku bwanjye ni ikimenyetso cyo guha agaciro OIF n'umumaro wifite. Iteka hari abakora neza, ati abadakora neza, ariko icyo nzi nuko uyu munsi birarane ari bike ugereranyije nuko byari bimeze ubwo nazaga.
twanashoboye kandi kongera ingengo y'imari igenerwa ibikorwa nubwo idahagije ati ku buryo yakwifashishwa mu bikorwa byose nifuza. Mu nama yo ku rwego rw'abaminisitiri ati yabereye i Kigali nta burenganzira bwo gushaka amafaranga hanze y'umuryango, ibi ntibyari bisanzwe muri YEF. Azava mu rwego rw'abikorera yego mu bigo binini cyane ndetse muri banki z'iterambere. Hagati muri Werurwe tuzagirana kandi na BAD amasezerano yo gutera inkunga gahunda yo gutanga amahugurwa y'ikoranabuhanga. Gahunda yacu ya D-Click izava ku rubyiruko 2020 igere ku 100. Ntibyari gushoboka ku ngengo imari yacu. Gukorana n'ibigo by'abikorera bikomeye nka Total Energies ntibizatuma OIF igenzurwa cyane. Uko imiryango ikorana n'ibigo by'abikorera haba hagomba kandi gushyirwaho umurongo ntarengwa. Twakiriye inkunga ya Toto ati kuri gahunda izacu zo gushyigikira abagore hadashyizwemo amabwiriza nyumvikana, tugomba kandi kwitonda tukareba ko hatabamo amakimbirane ashingiye ku nyungu. Ariko ku bwanjye ni intambwe ikomeye kuri IF idakwiye kandi kwishingikiriza gusa ingengo y'imari itangwa n'ibihugu. SYF iracyakurura abantu mu gihe iri kugana ku gutakaza bimwe mu yiranga. Ikibazo cyo kujya mu yindi miryango mu gihe ukiri muri Francophonie biragoye kugikemura. Mu myaka myinshi YEF kandi yaragutse binyuze mu mahuriro ya politiki yari hagati y'ibihugu binyamuryango n'ibisaba ati kuba imyamuryango simbirwanya, ariko ibishingirwaho mu kubyemeza birimo ururimi bikwiye gusuzumwa. Niyo mpamvu rero nasabye ko bihagarara ubwo nazaga. Nizihe mpinduka zabaye mu mubano wanyu na Canada nyuma yaho Mark Carney abaye minisitiri w'intebe? Nyuma y'ibihe byari bigoye ubu byararangiye. Minisitiri w'intebe mushya wa Canada yasabye ku mugaragaro ko inama y'ubutaha yazabera mu gihugu cye. Tuzageza ubu busabe ku banyamuryango, ariko ntekereza ko nyuma y'ibyiciro bitandukanye byabereye muri Afurika, i Burayi na Aziya byaba ari byiza ko YEF yajya muri Amerika y'Amajyaruguru. Akaba rero ari umunyarwandakazi Madame Louise Mushikiwabo avuga ko yafashe icyemezo cyo guhagatanira manda ya gatatu ku buyobozi bwa YEF nyuma yo kubisabwa n'ibihugu byinshi cyane bigize uyu muryango, ariko kandi umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Perezida Paul Kagame akaza kumutanga nk'umukandida mu gihe yatekerezaga ko ashobora kuba yaramaze kujya mu zabukuru, ariko Perezida w'u Rwanda ati ndacyagufitiye icyizere ko ushobora gukomeza guhagararira igihugu cy'u Rwanda. Hanyuma andi makuru akomeza kugenda avugwa, reka duce muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mbabwire ko abaguverineri ba Leta zo muri Amerika banze ubutumire bwa Trump bamushinja kubavangura. Ihuriro ry'abaguverineri ba Leta zinyuranye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ryatangaje ko batazitabira inama yagombaga kandi kubahuza na Perezida Donald Trump muri White House mu by'umukuru w'igihugu, nyuma y'uko ikumiriwemo bamwe mu babarizwa mu ishyaka ry'abademokrate. Amakuru dukesha Reuters no ku by'Abongereza avuga ko iki cyemezo cyatangajwe n'umuyobozi w'iri huriro yitwa Kevin Stitt ndetse kikaba cyamaze kugezwa ku banyamuryango. Buri mwaka Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump ahura n'abaguverineri ba leta z'iki gihugu, bamwe ati nabo bashakanye hatabayeho kubavangura agendewe kandi ku ishyaka babarizwamo. Ni inama iba igamije kandi kungurana ibitekerezo ku hazaza h'igihugu, cyane ko initabirwa n'abagize guverinoma bose, isozwa n'umusangiro wa nimugoroba. Uyu mwaka yari iteganijwe ku 20/26, gusa ihuriro ry'abaguverineri ryatangaje ko ritazitabira kuko Trump yayihejemo bamwe mu bo mu ishyaka ry'abademokrate. Mu itangazo ryashyizwe hanze, ihuriro ryavuze ko kudatumira bamwe mu baguverineri muri White House bitesha agaciro imikoranire ya leta. Muri iki gihe mu mateka y'igihugu cyacu ni ingenzi ati ko inzego zikomeza kandi kunga ubumwe, kwihesha agaciro no kugirana ibiganiro byubaka. Mu baguverineri Trump yanze gutumira bivugwa ko harimo uwitwa Wes Moore wa leta ya Maryland n'uwitwa Jared Polis wa leta ya Colorado. Kuwa kabiri tariki ya 10 Gashyantare, umuyobozi ushinzwe itangazamakuru muri White House yitwa Caroline Leavitt yavuze ko Perezida ashobora gutumira uwo ashaka mu musangiro no mu bindi bikorwa bibera muri White House cyangwa se ibiro by'umukuru w'igihugu. Yakira abahawe ubutumire bose, niba batabishaka n'igihombo kuri bo. Yitwa Caroline Leavitt, umuvugizi w'ibiro by'umukuru w'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akaba rero yitwa Caroline Leavitt. Reka rero mbashimire, mbifuriza gukomeza kugira